Yesu ashimwe cyane. Mwaramutse mwese muri aho kandi inshuti bavandimwe dufatikanyije gucungurwa n'amaraso y'umwami wacu Yesu Kristo. Dushima Imana uyu munsi mwiza, iki gitondo Imana iduhaye. Wenda kubanyumva tunyuranyije amakontina, haraho bari nijoro abandi ari ku manywa, ariko mwese ndabasuhuje. Amahoro y'Imana n'abane namwe. Uyu mwanya mwiza rero, nubwo bigaragara ko atari ibihe byiza bitewe n'iki cyorezo kibundi cy'isi cya coronavirus, ariko hamwe n'Imana yacu tuzi ko Uwiteka azigaragaza kandi azagitsinda, kandi tuzatambuka amahoro tugahimbaza Imana tuvuga ngo Uwiteka yabigenje neza. Rero uyu mwanya mwiza nagira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana, akondeka mbanze senga Imana, dufatikanyiriza hamwe gushima Imana, tuyisenga tuyibwira ngo Mwami tuje mu maso yawe, tuje imbere yawe, utugenze uko ushaka, utugirire neza kandi utugenere ibidukwiriye, ukomeze kutubera Imana, tukubera ubwoko. Reka dusenga Imana. Mana Data, mu izina rya Yesu turagushimye, turakunezerewe cyane kuri Imana nziza, Imana y'amahoro, Imana y'imbaraga nyinshi, Imana y'ubutware n'ubushobozi. Watugiriye neza, twongera iminsi yo kurama, uyu munsi nawe urawuduhaye, kandi n'ubuntu bwawe busaga. Ukomeze kuturinda, ukomeze kubana natwe, ukomeze kutugira neza muri byose. Imigabo n'imigambi yawe ni myiza kuri twe, kandi kuramba no kuramuka biri mu kiganza cyawe, kandi tubereyeho kugira ngo tukuramye tugushime tuguhimbaze. Ibyaremwe byose bihimbaza izina ryawe, kandi twese dufatikanyiriza hamwe n'ibyaremwe tuvuga ngo uruwera. Urakoze urakarama mwungeri mwiza, ntabari tweze yashyirwe hejuru. Nyemerera maze uri kube hagati muri twebwe, kandi ijambo riherekeze maze rigira umumaro, kandi ubugingo bwose buryakiriye buhagarare bweme kuko bukwiringiye. Urakoze urakarama kuvuze gusenga kwacu rero, twingiye twize ko byose bikoze mu izina rya Yesu. Amen. Dusome rero ijambo ry'Imana, numva Imana yashyize ku mutima wanjye, kandi ribasha kugira icyo rimarira umuntu wese uri buryumve kandi uri buryakire. Dusomye ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo, ibice 14, duhere ku murongo wa 27 tumanuke hepfo. Matayo ubutumwa bwiza ibice 14 murongo 27. Haranditse ngo, ariko uwo mwanya Yesu avugana na bati, nimuhumure ni ngewe mwitinya. Petero aramusubiza ati, Mwami, niba ari wowe untegeke nza aho uri, ngendesha amaguru hejuru y'amazi. Aramusubiza ati, ngwino. Petero ava mu bwato agendesha amaguru hejuru y'amazi ngo asange Yesu. Ariko abonye umuyaga ko ari mwinshi aratinya. Atangiye kurengerwa arataka ati, databuja nkiza. Uwo mwanya Yesu arambura ukuboko kwe aramufata, aramubwira ati, yewe ufite kwizera guke we, ni iki gitumye ushidikanya? Imana idufashe cyane. Ndagira ngo twongere dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana, ni ibice 11 umurongo dere ku murongo wa 35. Yohana ubutumwa bwiza ibice 11 umurongo wa 35, haranditse ngo, Yesu ararira. Abayuda baravuga bati, dore ye, nimurebe uburyo yamukundaga. Ariko bamwe muri bo baravuga bati, uyu ko ahumura impumyi, ntaba yarabashije kubuza uyu ntapfe. Yesu yongera gusuhuza umutima, agera ku gituro. Cyari isenga ishyizweho igitare ku munwa. Yesu arababwira ati, nimukureho igitare. Marita mushiki wapfuye aramubwira ati, databuja, none aranuka kuko amaze iminsi 4. Yesu aramubwira ati, sinakubwiye nti niwizera uri bubone ubwiza bw'Imana? Imana idufashe cyane. Aya magambo niyo numva nshaka kugira ngo tuganireho, kandi uko umwuka w'Imana agenda aduha kuyasobanura nk'uko ari, nzi neza yuko Uwiteka ariherekeza ijambo rye kandi agasohoza ibyaryo. Twahereye kuri aya makuru, kuri aya mateka y'uburyo Yesu yakoze imirimo igaragara kandi ifatika hagati y'abigishwa be. Biri ijambo ry'Imana ritubwira uburyo
ngo Yesu yaramaze kuvuga ubutumwa bwiza, ariko hatabigishwa yuko bagukwiye kugenda bakavaho, ariko bakagenda mu bwato ndetse banyuze no mu nyanja. Yesu nawe afatiye ubutaka, Bibiliya itubwira ko yagiye gusengera ku musozi wa Elayono. Hanyuma abigishwa be binjira mu bwato, abwira ko bari buze guhurira hakurya y'inyanja. Binjira mu bwato baragenda, ngo ariko bageze Muhengeri ngo bahura n'ikibazo cy'umuyaga mwinshi wabateye, bituma barwana nawo ngo ijoro ryose, kandi bageze kure cyane batabasha gusubira ku nkombe aho baturutse, cyangwa se ngo babashe gukomeza bagere hakurya aho bari berekeje. Bibiliya ijambo ry'Imana riratubwira ngo Yesu aho yari ari kuri uwo musozi we yarabibonye. Erega Yesu ni Imana 100%. Nubwo yari yambaye umubiri w'umwana w'umuntu, ariko yari Imana. Ngo aho yari ari ku musozi arabibona, arabyitegereza, abona ko bahuye n'ikibazo, kandi bahuye n'ikibazo kibarusha imbaraga. Ngo arangije aravuga ngo ngomba kugira icyo nkora rero. Bibiliya itubwira ko yaje agendera hejuru y'amazi, kandi abasanganira kugira ngo abakize icyago cyari kibagerame kibagoye. Bibiliya ijambo ry'Imana riratubwira ngo baza kumubona, bamubona mu gitondo cya kare mu ruturuturu, ariko ngo bamubonye ngo nabwo barikanga. Bari bagize ikibazo cy'uyu muyaga n'iyi miraba, ndetse n'ubwato amazi yatangiye kwinjiramo, bibaza ukuntu bigiye kugenda, ndetse ngo n'umuyaga wari bugemye ahandi batagifite icyerekezo cyaho berekezaga. Ngo ariko ngo noneho babonye ngo na Yesu, bamubonye aza agenda hejuru y'amazi, ntibatekereza ko ari we, kuko iyo nzira nta nubwo bari banayizi, ntibigeze babona agenda hejuru y'amazi. Ngo barangije baravuga ngo ni umuzimu, ngo barikanga cyane. Ngo bikanze rero, ngo Yesu nibwo yabahumurije, aravuga ati muhumure, mwitinya, ni njyewe mwitinya. Niko twasomye Bibiliya ijambo ry'Imana riratubwira ngo akimara kuvuga ngo mwitinya ni njyewe, ngo Petero aravuga ati niba ari wowe koko mwigisha, niba ari wowe, nanjye mpamagara basinze ngusanganira ngendera hejuru y'amazi. Ngo Yesu aramubwira ngo ngaho ngwino. Bibiliya ijambo ry'Imana ritubwira ukuntu ngo Yesu ngo Petero yakuye ikirenge mu bwato agishinga ku mazi, nticyagenda nticyanyika, ngo ashingura bwa mbere, ashingura bwa kabiri, ngo rwose aratanya, atera intambwe zirenze 3, 4, 5 yegera aho Yesu yari ari. Ngo ariko agezemo hagati ya Yesu, hagati y'ubwato yari arimo, ngo arangije ngo akura amaso kuri Yesu, ngo arahindukira, areba hirya, areba hino, areba iyo miyaga, areba iyo miraba, areba iyo mivumbi ije yirukanka. Ngo akuye amaso kuri Yesu, ngo atangira kugenda, atangira kunyika. Ngo anyitse, ngo nibwo yatatse rero, ati mwigisha mfasha, ntabara. Ngo Yesu arambura ukuboko aramufata. Nibwo amubwiye ngo niki kiguteye ubwoba, ufite kwizera guke we? Ku kwizera guke kuvuye hehe? Ko ari nge wari uguhamagaye, ko watambutse bigakunda, ko washinze ikirenge ku mazi bigakunda, niki gitumye ugira ubwoba bigeze aho ngaho? Ariko aho ipfundo ry'ikibazo ryari riturutse, nuko yarakuye amaso kuri Yesu, agahanga amaso ku miraba n'imiyaga. Natwe rero abamwiringiye, abamwizeye, abo yahamagaye, dufite ibyiringiro ko aho Kristo ari, aho Imana yacu iri, irimo irabireba, kandi habayeho intervention. Hari uburyo bw'ubutabazi bw'Imana yacu bugiye kubaho, kandi bugaturuka ahantu umwana w'umuntu atari yiteze, atatekerezaga. Gusa yenda hari impamvu umwana w'umuntu ajya aba umuntu nyine, nuko Petero avuze ati niba ari wowe koko ngaho mbwira nanjye nze, haramwemerera. Erega iyo twemereye Imana twabasha gukora ibiteye ubwoba, twemereye Imana twabasha gukora iby'ubumana, twemereye Imana tugahwana nayo, tukayiyumvamo, tukayizera by'ukuri, twabasha gukora ibirenze by'umwana w'umuntu yatekerezaga kandi yibwiraga. Ngashinga ikirenge ku mazi birakunda, atera intambwe ya kabiri birakunda, ya gatatu birakunda. Ngo ariko arangije ngo ageze hagati ya Yesu n'ubwato yararimo, ngo akura amaso kuri Kristo, areba ku nyanja, areba ku mazi, areba imiyaga, areba imivumbije. Ngo arangije ngo umutima we utangira kwinjiramo ubwoba, bwinjijemo ubwoba rero atangira kunyika. Ndagira ngo bene data nshuti bavandimwe mbabwire ngo ntimuterwe ubwoba n'imiraba n'imiyaga. Kristo wacu ni muzima, arahari, nubwo utamubonesha amaso, ariko we arimo arakureba, kandi uburyo akuje kugira ngo utabare, agiye kunyura mu nzira utatekereza gutibwiraga. Ubutabazi bwe kugukiza, kukurinda, niwe wenyine ubifitiye mu kiganza, niwe ufite imigabo n'imigambi yo gukora ibyo, kandi yamaramaje rwose. Muhumure, nubwo agiye kuza mu nzira z'uburyo umwana w'umuntu atazi, ariko ubutabazi bw'Imana burahari. Imana idufashe cyane. Bibiliya ijambo ry'Imana ryanatubwiye, ritubwira uburyo dukwiye kwizera. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo Yesu yavuze ngo yewe ufite kwizera gukewe, niki gitumye umera utyo, niki gitumye uhura n'izo ngorane, nuko ufite kwizera guke. Iyo wari ufite kwizera kuguhamagaye, ntiwakankuyeho amaso ngo uhange amaso ku bindi bintu,
ubu ngubu dushobora guhindukira tukareba twara za go down twibereyemo aho ngaho muri ayo magorofa twagiye kwisha, muri ayo mazu turimo twirinda, ukavuga uti ubu nzava hari kumeze bite, n'insoka nzasanga business yanjye ikiriho, ukareba hanze, ugakura amaso ku Mana, ukareba ku byawe byapfuye n'igihe cyawe cyashize n'uburyo uriho, bigatuma umutima wawe ugira kwizera guke cyangwa se ukiheba, bigatuma na Satani abasha kugufatira aho hantu. Ariko icyo Imana dushakaho irashaka ngo tugire kwizera, kandi tugire kwizera guhamye gufatika kubasha kudukiza. Yavuze ngo kuki ugize kwizera gukeyo, yewe wawe ugize kwizera gukewe niki gitumye uba gutyo. Biri ijambo ry'Imana riratubwiye hano mu butumwa bwanditswe na Yohana ibice 11 muri 55. Aha ngaha naho Yesu agaragaza imbaraga ze zindi. Nanone ngo yari afite inshuti ze eshatu, abakobwa babiri na musaza wabo Lazaro, Maria na Marita, ngo bari inshuti za Kristo Yesu cyane. Ngo yajyaga kuvuga ubutumwa bwiza nimugoroba akahajyayo agataramirayo, baba inshuti, bakamukorera ka cyayi akanywa. Nuko igihe kiragira ngo Bibiliya ijambo ry'Imana tubwira ngo Lazaro musaza wabo bakobwa ngo ararwara ndetse aranaremba. Bibiliya ijambo ry'Imana tubwira ngo ndetse agera naho akwiye gutabarwa. Bashiki be batuma kuri Yesu baramubwira ati tebuka uze ugere ku nshuti yawe ararembye kandi arenda no gupfa rwose. Ariko ngo Yesu arababwira ngo iyo ndwara arwaye ngo si yo kumwica, ngo niho yo gutuma izina ry'Uwiteka rishyirwa hejuru, niyo gutuma izina ry'Uwiteka rihimbazwa, ndetse n'umwana w'Imana agahimbazwa. Si yo kumwica, niyo guhesha Imana icyubahiro. Ngo igihe kiragera, n'abigishwa be barabyumvaga rwose, n'ubwo butumwa n'abigishwa be barabwumvise. Ngo igihe kiragera ngo Yesu arababwira ati rero dukwiye gusubira i Galilaya kuko Lazaro arasinziriye, nkwiye kujya kugira ngo akanguke. Ariko yari yamaze gupfa tayari. Abigishwa baravuga ati rero ntusubireyo, n'ubushize bavuyeyo bashaka kugutera amabuye, ntusubireyo, biragoye gusubira hariya ahantu, biragoye. Aravuga ati reka tugende, Lazaro arasinziriye kandi dukwiye kumukangura. Bibiliya ijambo ry'Imana riratubwira ngo baragenda, ngo bageze hafi y'umudugudu w'abo Maria na Marita na Lazaro, ngo inkuru zirihuta cyane zigera iwabo Lazaro. Abayuda bose bari babimenye, abari bari aho ngaho ku kiriyo, n'abandi bose bumvise ko uwo mugabo agarutse, ngo bose barashika baraza, kandi bafite umugambi wo kumugirira nabi. Bavuga ati uyu muntu ni umuntu ubeshya, ni umuntu w'umwesikoro, yaravuze ngo indwara rwose yo kumwica none yarapfuye, amaze n'iminsi 4 twaranamuhambye, ubu se aje gukora iki? Ariko ntago bari bazi imbaraga zihishe muri Kristo, ntibari bazi yuko naho babona ko byarangiye ku Mana aho bitararangira. Bibiliya ijambo ry'Imana riratubwira rero, niho twasomye ngo Yesu ararira. Abayuda baravuga bati yo dore ukuntu yamukundaga. Ntabwo Yesu yarizwaga nuko Lazaro yapfuye, kuko nubundi yari yavuze ati tugende tujye gukangura Lazaro arasinziriye. Gupfa no gusinzira imbere y'Imana n'abantu biranyurana. Abantu babona umuntu yapfuye ariko Imana ikabona ko asinziriye. Kandi koko mu maso y'abantu Lazaro yapfuye, banamuhambye, bamushyize mu isenga, bashyizeho igitare, iminsi 2 umunsi 1 2 3 4 ishize, bivuga ngo nta byarangiye. Ariko ngo Yesu araza rero. Ndagira ngo muri uyu munsi wa none Yesu aze ku buzima bwawe, Yesu aze ku bugingo bwawe, yongera agaruke mu mutima wawe, yongera agaruke ari intwari, agaruke ari Imana ishobora byose, agaruke umuhanze amaso umureba, ukabona afite ubushobozi bwabasha kugukiza iki ndetse n'ikizaza nacyo. Bibiliya ijambo ry'Imana riratubwira ngo baraseka cyane, bavuga ati yo yamukundaga cyane. Ariko ngo Yesu aravuga ati munjyane aho mwajyanye, aho mwamushyize. Ngo baramujyana, bamugejeje kuri iyo senga bashyizeho ibuye, ngo abwira abantu ngo nimukureho ibuye. Ngo ariko avuze ngo nimukureho ibuye, ngo Marita arihuta vuba, mushiki wapfuye, aravuga ati mwigisha sigaho bireke, ubu noneho arananuka, abantu bari buze kunukirwa, amaze iminsi 4 apfuye, ubu bamaze kwidekompoza, ubu nta gifite umubiri muzima, ubu bamaze kubora. Noneho rero byihorere bireke, byararangiye. Iyo uza kuza hakiri kare akirwaye byari gukunda pe, niko yaramubwiye ati byari gukunda. Ariko ubu ntibigikunze, yapfuye twaramuhambye, amaze iminsi 4, byararangiye, umubiri wamaze kwidekompoza, wamaze gupfa, wamaze kunuka. Hanyuma Yesu arambwira ngo sinakubwiye ngo nugira kwizera uri ubona ubwiza bw'Imana. Numvise uyu munsi Uwiteka ambwira ngo mbabwire ngo nimugira kwizera murabona igitangaza cy'Imana. Nugira kwizera gufatika, nugira kwizera Imana yawe yaguhamagaye, nugira kwizera Imana yavuganye nawe ikaguha isezerano, urabona igitangaza cy'Imana, urabona imbaraga z'Imana, urabona gutabara kw'Imana,
urabona gukiza kw'Imana. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe cyane. Twese uko turahangaha abantu bose bo mu isi bizeye Imana, bazi ko hejuru y'ibyaremwe, hejuru y'ibinyembaraga n'ibinyabushobozi hari Imana ishobora byose. Gusa kwaplika izo mbaraga zayo kuri twe iyo ubwayo irabishaka, ariko twebwe nitwe dukeneye imitima yacu kugira ngo tuyizere maze nayo ikore. Nugira kwizera urabona ubwiza bw'Imana. Sijya kubwiye ngo nugira kwizera uribona ubwiza bw'Imana. Bibiliya ijambo ry'Imana ritubwira uburyo ngo bakuyeho ibuye, ngo arangije ahamagara ati Lazaro kanguka sohoka. Ngo Lazaro arakanguka, ndetse bamukuramo, ngo ndetse yavuyemo afite uruhu rwiza ruzima. Abana baho babazi ko rwabaye dekompoze rwapfuye rwaboze, ariko ngo avamo afite umubiri nk'uruhinja. Ngo abaraho bose baratangara. Shuti bene data, icyo Imana dushaka mu gihe cya none ni ukwizera Imana yacu, kandi tukizera no mu bidashoboka. Haleluya. Duhereye kuri abangaba bahuye n'ikibazo cy'imiraba n'imiyaga, aho babonaga ko byarangiye bari hagati mu nyanja, babonaga ko byarangiye, imbaraga z'umuyaga n'imiraba bibarusha imbaraga, ariko ngo ntibabasha gutekereza ko Yesu yabasha kuza kubakura n'aho hantu. Ntiba bafite ibyo byiringiro rwose. Niba udafite n'ibyiringiro nshuti yanjye, ndakubwira ngo yuko inzira zizanye ubutabazi bwawe zirahari. Imana yawe wiringiye kandi wizeye, hari inzira ishyizeho, hari uburyo buremwe. Haleluya. Kandi buremwe nonaha kugira ngo Imana ikugirire neza. Ngo baratabarwa, batabawe ntibamenya ko ari Imana ibatabaye. Na Petero wavuze ngo niba ari wowe koko, urumva yarashidikanyije mu mutima. Mu gutangira ashidikanya, imbaraga z'Imana zagaragaye ku buzima bwe, ariko mu gushidikanya kuko kwatumye akura n'amaso kuri Kristo, areba ku miraba n'imiyaga. Shuti yanjye, ntiturebe ku bitugora n'ibiturushya, ahubwo duhanga amaso kuwaduhamagaye, duhanga amaso ku Uwiteka Imana yacu, kandi twirinda iki cyorezo mu buryo bwose bushoboka bwashyizweho, ariko n'Imana yacu tuyihanze amaso kuko niyo izaturengera. Cyane cyane ko bigaragara ko bakirwana no gushaka n'umuti cyangwa urukingo by'ubu burwayi, kandi uretse n'icyo wenda hashobora kuzaza n'ibindi, ariko Imana yacu izadukiza muri byose, kuko amakuba n'ibyago by'umukiranutsi ni byinshi, ngo ariko Imana ikamukiza muri byose. Icyo ni icya mbere. Aha hantu bigaragara ko umwana w'umuntu atagize kwizera bimuzanira akaga. Nitutagira kwizera biratuzanira ikibazo. Nitutagira kwizera biratuma imbaraga z'Imana zitagaragara. Aha ngaha naho Yesu yabwiye Marita, aramubwira ngo sinavuye ngo nugira kwizera uribona ubwiza bw'Imana. Ariko yari yaravuze ngo iminsi nirashize, uwapfuye ari mu gituro hatagira oxygene, aho hantu bivuga ngo umubiri wapfuye, nibakura gitare aranuka. Ariko kuko Yesu yari yaje ari Imana 100%, kandi afite imigabo n'imigambi yo gusoza ijambo, yavuze ngo iyo ndwara si yo kumwica, ahubwo niyo guhesha Imana icyubahiro. Ku bana b'abantu hari biba byapfuye bigaragara ko byarangiye, ariko ku Mana bigikomeza. Haleluya, haleluya. Mureke duharire ijambo Imana, ifate ijambo rya nyuma, kandi icyo Imana ivuze nubwo utacyumva, ukora ibyo ivuze, iyo ubwayo ivuze iryo jambo izariherekeza kandi risohoze. Imana ishimwe, kuko nzi neza ko ijambo ry'Imana irariherekeje, iraririnze kugira ngo irisohoze. Usoma ijambo ry'Imana muri Yesaya 26:3 niho havuga ngo ugushikamijeho umutima uzamurinda abe amahoro masa kuko akwiringiye. Ugushikamijeho umutima, utajarajara mu mutima ngakura amaso kuri wowe, akura umutima n'ibyiringiro kuri wowe Uwiteka Imana, akawushyira ahandi, akajarajara mu isi, akabona ibyise, akareba uko ibintu bimeze, akumva inkuru, kumva bavuga n'abandi, akajarajara, uwo azahura n'ibibazo. Ngo ariko ukwishingikirijeho, ukwegamiye, ukwizeye, uzamurinda abe amahoro masa. Imana ishimwe cyane, kuko nzi neza yuko iteka ikintu cyose umuntu yiringiye kiramurinda, ariko kikageza aho kigarukiza imbaraga zacyo. Wakwiringira imbaraga z'amafaranga, ariko zifite aho zigarukira. Wakwiringira imbaraga z'ubwenge, zifite aho zigarukira. Wakwiringira imbaraga z'imiryango, zifite aho zigarukira. Yewe ndetse n'intwaro za kirimbuzi zifite ahantu zigarukira, ariko hejuru y'ibyo byose hari imbaraga zisumba byose. Haleluya, oh haleluya. Iyo niyo dukwiye kwiringira rero, iyo etre supreme, iyo iri hejuru y'ibyaremwe, ibinyembaraga n'ibinyabutware n'ibinyabushobozi byose. Nshuti yanjye, ngo uziringira Uwiteka Imana rero akamushikamishaho umutima, ngo Uwiteka nawe ntazamureka, ntazamuhana, azamurinda, arinde ubugingo bwe, arinde ingingo ze, arinde amajya n'amazi, arinde ibye nabe, ngo kandi abe amahoro masa. Imana ishimwe cyane. Kuba amahoro masa ntago bituruka ahandi, bituruka ku Uwiteka Imana. Imana yacu nituyingira tukayizera, izaturinda kandi izatugirira neza. N'aba ngaba icyatumye bahura n'ibibazo bagize kwizera guke, na Marita yagize kwizera guke,
Yesu aramucyaha ati kuki ugize kwizera gukeya. Ariko mu kanya gatoya Bibiliya ijambo ry'Imana riratubwira ngo hamagara Lazaro maze ukura igitare ngo ava mu mva, arakanguka, arazuka, ava mu rupfu. Ndakumenyesha ko niwiringira Uwiteka Imana, ijambo ry'Uwiteka Imana rikubwira ngo nugira kwizera ukizera Imana yawe, Imana yawe nuyizera nayo izagira icyo ikora. Ndizera ko ari Imana ishaka gukora ndetse muri iyi si, reka tuye kuvuga mu gihugu cy'u Rwanda gusa, muri iyi si yacu igeramo n'akaga n'amakuba n'ibyago mu gihe cya none, ariko Imana izatabara abantu bayo kandi izabarengera ku manywa ndetse na nijoro. Uwiteka nahabwe icyubahiro. Nshuti yanjye, nongera nkubwira yuko Bibiliya ijambo ry'Imana muri Zaburi 25 umurongo wa 1 no 2 haranditse ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa, ngo ahubwo uhora uhamye iteka ryose. Mana ishimwe, Mana ishimwe. Abiringiye Uwiteka Imana bameze nk'umusozi. Umusozi nubwo haba imitingito, umusozi nubwo hagwa imvura y'amajoro n'iminsi 40 idaca, umusozi niyo hava izuba rimena imbwa agahanga, ariko njya numva bavuga hakaba izuba rikomeye rigatwika ibyatsi byaremwe byose bigakunduka, ariko umusozi ntuva aho uri. Umusozi uhora uhamye, ukomeza ko ntukangwa n'izuba ryinshi, ntukangwa n'imvura nyinshi, nubwo imivu yatemba yatwara ubutaka buke, ariko umusozi urahama uguma hahandi. Abiringiye Uwiteka Imana bameze nk'umusozi, nubwo haza akaga n'amakuba, nubwo haza indwara z'ibyorezo, nitwiringira Uwiteka tuzamera nk'umusozi, ntaho tuzajya, nta nicyo tuzaba. Imana ishimwe cyane. Imana iba umunsi umwe abigishwa be ngo bigishwa ba Yesu ngo bigeze kumubwira bati mwigisha twongerere kwizera, turashaka kwizera, twongerere kwizera, tuba tubuze kwizera. Nshuti yanjye, muri uru rugendo dukeneye impano yo kwizera. Mu gihe cy'amakuba, mu gihe cy'amage, mu gihe cy'intambara, abantu uyu muntu atafite umutima ukomeye apfa mbere y'abandi. Imana kugira ngo rero idukize igira icyo ikora, ikwiye kuduha umutima wizeye, kandi wizeye imbaraga zisumba byose. Abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabashaka kunyeganyezwa, ngo kandi uhora uhamye iteka. Urahama, urakomera, ntaho ujya. Nimuhumure ntacyo tuzaba, nta naho tuzajya. Iturinda ku manywa ndetse na nijoro. Ngo kandi nk'uko imisozi igose Yerusalemu, niko Uwiteka agota abantu be. Turagoswe, turarinzwe, turinzwe n'izindi mbaraga zitagaragara, imbaraga z'abamarayika, imbaraga z'ubutware n'ubushobozi bw'Uwiteka Imana yacu. Kandi izo mbaraga z'Imana yacu iyo zigiye no gukora ntago zitangariza abantu. Imana nakubwira ngo nzakurinda, ibizakurinda nyine mu bushobozi bwayo, mu bwenge bwayo, mu bumana bwayo, mu buryo bwayo n'ahantu hayo. Aho uri hose, aho uhagaze, aho ugenda, aho wicaye, Imana ivuga ngo niyo ngo nzakurinda. Ibizakurinda nyine mu buryo bwayo. Nubwo wabona ukabona byagoranye, nta n'uburyo, nta n'ubushobozi, nta kundi kuntu, ngese bigeze naho ubona ko birangiye, ariko ijambo nzakurinda izakomeza kuriherekeza kandi izabikora, kandi izagukiriza mu busabusa. Ubwo rero ndajya mbabwira ngo nshuti zanjye, bene data, reka tugere kwizera, dusenga Imana. Wiringire Imana yawe kandi uyisenge, uyibe bugufi kugira ngo wumve n'ijwi ryayo, no ku gihe cyo gutendebuka kwawe wumve ijwi ry'Imana rivuga ngo humura, ndi kumwe nawe. Kuba kure y'Imana kujarajaza umutima bituma umutima ujugunya amahoro, bugatuma n'ibyiringiro byawe ndetse no kumva ko Imana ikiriho iri hafi yawe byagiye kure, bituma rero icyagushaka kikubona. Imana idufashe cyane. Biri ijambo ry'Imana muri Yesaya 17 umurongo wa 7 no havuga ngo hahirwa umuntu wiringira Uwiteka, Uwiteka amubera ibyiringiro. Ibyo kwiringira birahari byinshi cyane. Kavuga ngo ngewe nzi kwirinda abantu, shyiraho intera hagati yanjye no ibyo nibyo birabikwiyeho ko ni uburyo bwashyizweho bwo kwirinda. Ariko nanone ubikoze gutyo udafite Imana nanone muri wowe, ukiringira izo tekinike zawe, nta mbaraga z'Imana ziri aho hafi, ntabwo ntibyakubuza kukugeraho, kuko ni virusi igenda mu muyaga, wakoraho abandi yakoze, ushobora guhura n'umuntu irwaye, umuntu yaguhumekera utabishakaga, utabitekerezaga. Kurinda n'uko Imana, natwe dukoresha ubwenge bwacu n'uburyo bwa kimuntu, ariko cyane cyane Imana muri iki gitondo irashaka ngo tuyiringire kandi tuyizere. Umutima wacu we kujya ahandi, we gutekereza ibintu, amaso yacu ye kureba ahandi, duhanga amaso Uwiteka Imana yacu, duhanga amaso Kristo waduhamagaye, duhanga amaso isezerano Imana yavuganye natwe, kandi dusenge cyane, ubundi Imana ikora imirimo yayo. Yesaya 17 umurongo wa 7 ngo hahirwa umuntu wiringira Uwiteka kandi Uwiteka amubera ibyiringiro, ngo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi. Reka mbabwire ngo iki giti Bibiliya irakivuga ngo gishorera imizi yacyo muri ayo mazi, ngo amababi yacyo agakomeza gutoha,
ngo kandi iki giti ntikizakangwa n'amapfa yacanye n'umwaka amapfa yacanyemo, ntikizakangwa n'izuba ryinshi, ntikizakangwa n'ibibazo biri hirya no hino, ahubwo imbaraga z'iki giti ziri mu mizi kandi ntizigaragara. Iki giti aho gishoreye amazi, aho imizi igenda irandagatana yerekeza ahantu mu mazi, ntabwo biba bigaragarira amaso y'umwana w'umuntu. Uko niko umwana w'umuntu wizera Imana ye, imbaraga ze no gukira kwe no gutabarwa kwe ntikugaragarira ku maso y'abantu. We aba afite ahandi hantu avoma imbaraga zimubeshejeho. Haleluya! The time man God. Reka nshuti bavandimwe, tuve mu by'amadini n'amatorero, tuve mu myizerere yinyuranyuranye, twiringire Uwiteka Imana yacu. Niyo izakora imirimo, izatabara, izaza kandi ye guceceka, izakora imirimo kandi ikomeye, izandi ubugingo bwacu n'ingingo zacu, kandi izasohoza isezerano nk'uko Imana yarivuze. Ni Imana itabasha kubeshya, ni Imana isohoza amasezerano. Yemwe abiringira Uwiteka Imana, mwe nimukomere kandi mushikame, ahubwo mukomeze abe amava asukuma n'amaboko atentebutse, n'abandi bafite ibyiringiro bike, mubabwire ngo dufite Imana. Iringira Uwiteka Imana, izakurinda, izakugaburira, izakwambika, ejo hawe hazaza irahafite kandi izagutunga nk'uko itunga inyoni zo mu kirere, ntizihinga, ntizibiba, ntizisarura, ariko izibeshejeho. Itunga inyoni zo mu kirere izaburetse kudutunga. Iyo aturinze mu gihe cyatambutse, natwe nk'Abanyarwanda turabizi, hari ijoro ryigeze kwira ugatekereza ko ritazacya, ariko ryarakeye. Muririmbyi yaravuze ngo haba ikigerezo gikaze, abantu baravuga ngo ntago buri buke, ngo ariko bugaca, bukongera bugaca, nejo bugaca, bukazongera bugaca. Mana ishimwe! Uko niko Imana yacu turinda, niko iturengera, kandi niko ituma bucya, kandi bucya bucyana yandi. Hari igitondo kizatangazwa, hari igitondo kizabaho cy'amahoro, hari igitondo cy'umunezero, hari igitondo cy'ibyishimo, hari igitondo tutazongera kumva coronavirus mu matwi yacu, hari igitondo tuzavuga ngo isi yahawe ihumure. Haleluya! Twese tugafatikanyiriza mu kuramya no guhimbaza Imana. Hari igitondo kizatangaza iwawe, ntwongeye gutekereza ngo abana ndabagaburira iki. Imana yabigenje neza, Imana yatabaye, Imana yintervenye. Muhumure kandi Uwiteka atubereye maso. Ngo iki giti rero, ngo imizi yacu iyo cyishoreye mu mazi, ngo niho ubuzima bwacu buri. Abarebeye hejuru bareba izuba ryaka, bakabona ibindi byarakokotse bitari hafi y'amazi, byarumye byarumagatanye. Ngo ariko iki ngiki ko cyatuye hafi y'amazi kigashora imizi yacu mu mazi, mu migezi, ngo iyi mizi itagaragara hejuru, itabonwa n'abantu, ngo niyo ikigaburira. Ngo icyo bazabona kuri iki giti ni amababi y'ibitohagire, kandi iki giti bazabona gishishe rwose kiguwe neza. Ngo kandi bazabona cyera imbuto no mu gihe cyacu, ariko ibanga ryacyo riri mu mizi. Imana ishimwe! Ngo rero abiringiye Uwiteka, hahirwa uwiringiye Uwiteka, Uwiteka mu byiringiro, ngo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi, azamera nkacyo, azahora ritoto, azahora rishimwe, azahora akeye ku maso, azahora aramya ahimbaza, azahora akora imirimo akwiye gukora mu gihe cye, yaba iyo kwera no gukiranuka ndetse n'inshingano ze nk'uko ziri. Imana idufashe cyane. Bene data nshuti, nongere mbabwire ngo nta kindi cyo kwizerwa mu gihe cya none. Aha niho imbaraga z'Imana zigiye kugaragara. Iyo byakomeye byatukuye, iyo byagaragaye ko abana b'abantu imbaraga zabo zirimo zisa nk'izihubangana, zinanirwa, nibwo imbaraga z'Imana ziba zigiye kugaragara. Ariko zizagaragarira uyizizeye, uzitegereje, uzishingikirijeho, wazaciriye kandi wazemeye. Imana idufashe kandi Uwiteka atugirire neza. Ntabwo turi kuvuga amagambo menshi, nagira ngo mbabwire ngo Uwiteka yambwiye ngo mbabwire ngo nimugira kwizera murabona ubwiza bw'Imana. Yesu abwira Marita aravuga ngo nakubwiye nti nugira kwizera urabona ubwiza bw'Imana. Nudakangwa n'ibyo ubonye, nudashyira mu bwenge ngo uvuge ngo musaza wamaze kane apfuye, ubu muramaze kwidekompoza aranuka, nudatekereza ibyo ngo abe aribyo ushyiraho ubwenge bwawe, ahubwo ukampanga amaso ugatekereza ijambo nakubwiye, ukizera, urabona igitangaza cy'Imana. Kandi koko yarakibonye, kuko uwarupfuye yarazutse, kandi ibyo atekereza byo kunuka, ahubwo yazutse afite uruhu rwiza ruzima kandi rumeze neza. Ibyo abantu batekerezaga si byo byabaye. Ndagira ngo nkubwire ngo nyuma y'ibi hari ishimwe rikomeye cyane. Nyuma y'ibi hari ibyo abantu batekereza, hari ibyo Imana izahindura twese tugatangara. Hari ukuntu Imana izabigenza neza ikatwibagiza umubabaro, tugahagarara dufite ishimwe ry'Uwiteka Imana, kandi tubwira abari hafi n'abari kure ngo Uwiteka Imana yahabaye kandi yari intervenye kandi yakoze imirimo, natwe turi amahoro kandi turahimbaza Umwana. Imana ibaho umugisha, Uwiteka abagirire neza. Ndagira ngo usengere wowe udafite kwizera, ndagira ngo usengere utakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ndagira ngo usengere wowe utariringira imbaraga z'Imana, ufite ibindi bintu wiringiye tutazi,
ufite ibindi bintu ushobora kubutekereza ko ibyo byakurengera. Nshuti, kura ibyo ngibyo bikureho amaso, hanga amaso ku Uwiteka. Niwe murengezi, niwe mutsinzi ugutsinda, ukurwanira kandi ukureshereza, kandi wabasha kugira icyo akora akagikomeza, amahanga yose yareba agatangara bakavuga ati ni ukuri Imana nikoze ibi ngibi. N'abarwayi muhumure barakira, kandi niba hari n'ugiye rwose ashobora kuba ari naryo gari rye, nubwo atakwicwa na korona, yahura n'igari rindi ku muhanda cyangwa imodoka ikamugonga cyangwa akarwara malaria cyangwa arwara ikindi, iyi saha yageze yo gutaha umuntu arataha, ariko ntawupfa mbere yo gupfa. Reka nkubwire, Imana yambwiye ngo mbabwire ngo nimugira kwizera murabona imbaraga z'Imana. Nongera kwizera icyo Imana avuganye nawe, ukongera ukagitekereza ukagishyira agaciro, Imana izironkera inzira, izashaka uburyo kandi izashyiraho uburyo bw'ubutabazi kugira ngo isohoze ijambo yavuze ku buzima bwawe. Imana idufashe, Imana itugire neza. Reka dusenge Imana, ariko nsengere nawe ushaka kwakira Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, kugira ngo ibi ndetse binarangira bizagusigira agakiza, bizagusigira imbaraga, bizagusigire kwizera, bizagusigira ibindi byiringiro, bizagusigira ubuhamya. Uzabasha kubwira abantu uti yewe numvise ijambo ry'Imana ndaryakira, ndaryizera, rirarema. Icyo nzi cyo ntago ari njye uvuga, ni umwuka w'Imana arimo avugana n'ubwoko bwe. Rero nimwakire impumeko y'ijuru, nimwakire amatangazo aturutse Siyoni. Mwabwiwe ngo nimugira kwizera imbaraga z'Imana yanyu. Murabona ubwiza bw'Imana, murabona uburinzi bw'Imana, murabona ubutabazi bw'Imana. Imana yagira icyo ikora kandi iratangaza abari hafi n'abari kure, ndetse n'abazi byawe bazatangara babonye usohotse muri covid, usohotse muri iki gihe cy'icyorezo, usohotse muri iki gihe kigoranye, uhagaze neza ku musozi mwiza, umucyo wo mu ijuru wongeye kurasa, kandi igitondo cyiza cyongeye kitakanjwe ku buzima bwawe. Imana iguhumugisha cyane, Imana ibagirire neza, kandi ukuboko kwiza kw'Imana guhekereza ijambo maze gusohoza ibyaryo ku buzima bwa bose, mu izina rya Yesu umwami wacu, amen. Reka dusenga Imana. Mana Data, turagushimye, turakunezerewe cyane kuri Imana yacu y'amahoro, Imana ikiza kandi ikabigaragaza, Imana yigaragaza ku manywa na nijoro, Imana ikora birangiye. Umwana w'umuntu avuze ngo ntibigikunze, ntibigishobotse, bigeza harindimuka. Aho niho utabara nk'Imana, kandi ukaza mu butware no mu Mana bwawe, ukuriha kwiza ko kubona nk'Imana, kandi ukarema amateka mashya, kongera ukagira icyo ukora, mahanga yose yareba agatangara. Urakoze Data mwiza, gira neza ubwoko bwawe. Iri jambo riherekeza urihira, uriho umugisha, kandi uryakiriye wese, uryizeye wese, abona igitangaza giturutse muri iri jambo, kandi uriherekeze kugira ngo usohoze ibyaryo. Wababwiye ngo nibagira kwizera babona ubwiza bwawe, barabona imbaraga zawe, barabona agakiza kawe, barabona ubutabazi. Bikore, wibahishe ubikore, maze menyekane kuri Imana ivuze kandi ishoje ibyayo. Urakoze mwungeri mwiza, kuko tuzi neza yuko tutagutotesha amagambo menshi nk'abagutegeka, ahubwo tuvuga rimwe ubundi tukizera, maze nawe ugakora. Urakoze mwungeri mwiza, uri umwami nyiribihe. Reka tugushimire ushize imbere tubikuragize, ubugingo bwacu n'ingingo zacu n'ibyacu na gahunda zacu mu biganza byera niho tubishyize, kandi igihugu cyose cy'u Rwanda kigire neza n'abanyarwanda, kandi abera bose bagirire neza, kuniha no gutaka kwabo kumvikane mu ijuru, mavuhumura neza, maze buri muntu wese umusubize kucyo gutakiye. Isi yose turayisaba, turayisengeye, kuko tuzi neza yuko twebwe ubwacu ngo tuganga nk'abanyantege nke, ako turamanye imbaraga, turazanga ntacyo dufite, ako dutungishije benshi. Kubw'isengesho ry'abera nirihindura isi, nikubite hasi imbaraga mbi, kandi niryeyure iki gicu cya rukokoma, maze umucyo wongera urase. Urakoze kugize neza, uruera mwami nyiribihe, tukwiringiye nk'Imana yacu, kandi ukoze ibyo ugiye kuvuga, ibyo uvuze, kandi ibyo uvuze byose ugiye kubikora, kandi ibyo tuvuze natwe ugiye kubikora, kuko dukorana nawe. Kwifuza kwacu niguhazwe nawe, kandi udushyirireho inzira, maze dutambuke twerekeze kuri sanzure ry'umucyo uturasiye. Amahanga yose arebye akavuga ngo ni ukuri Uwiteka bigenje neza, natwe turishimye. Urakoze kumve gusenga kwacu rero, ninigenize ko byose ubikoze mu izina rya Yesu umwami wacu, amen. Imana ibahe umugisha, Uwiteka barinde mu izina rya Yesu, amen.